Yes, reka twongere tubaye kaze kuri igiye sport aha turi ni mu gakinjiro ko mu mugi ahazwi rwose nka hamwe mu gicumbi cy'abafana ba Rayon Sport mu mugi wa Kigali ni hamwe rwose makunze ko hari abafana ba Rayon kuri uyu munsi rero tugiye kubaganiriza batubwire ibyi inkuru yarayisohotse by'ukwegura kwa president wayo Uwayezu Jean Fidèle warumaze imyaka ine ari ku buyobozi bw'ikipe aba Rayon benshi cyangwa se n'abakunzi bayo twagiye tuganira bamwe baravuga ati nakatagize yabuze amaboko yakoze wenyine ibyo byose nibyo twagiye tuganira nabo muri rusange reka rero twumve imba mutima zabo ariko nawe ntabwo byakubuza kuri igitekerezo cyawe hano muri komateri nawe ukaba watubwira se uyu mwe uramubona gute imyaka ine ya Jean Fidèle ku buyobozi bwa Rayon Sport yagenze ite ni iki kiribuze gukurikira n'indi uribuze kuramutswa ikipe ibyo byose nawe waduha igitekerezo cyawe reka tuganire n'abavandimwe babareyo bahano mu gakinjiro nka hamwe mu hantu hazwi kuba hari abakunzi benshi b'iyi kipe gumana na Igiye Sport nawe wumve ibitekerezo by'abavandimwe ku mugoroba inkuru nibwo yasakaye na Rayon Sport irabitangaza yuko president wayo Jean Fidèle yeguye kubera impamvu z'uburwayi ni inkuru wakiriye gute ni inkuru abanyarwanda bose bakiriye kubera ko nta kibazo yarafitanye n'abanyarwanda ariko kumwihariko we buriya n'uzi impamvu yaba yasezeye hanyuma se we ku myaka ine yaramaze yo buri kipe yanyu umujijute nkuko nyine uri kubyumva mu bafana urumva nta madeni agiye afite hakibazo mbega twamushyiraho cyane yenda kumwihariko wanjye reyo mu bihe yarayiyoboyemo nta ntsinzi twabonaga pe sinzi cyaburaga hagati y'ibyo bibazo niba ari byo byatumye asezera akavuga ko ari uburwayi ntabwo twamenye impamvu yari ariko wari uri kumbwira ko ubabaye ubabajwe n'iki oya ntabwo ari njye ubabaye kuko amakuru mutumva mwebwe twe turayumva abafana tugenda tubwirana bivuge ngo abafana ntabwo bishimiye Rayon Sport yabo bakunda uburyo itari gutera imbere ahubwo igasubira inyuma kaba yatsindwa n'amakipe ari hano muri Maison de Jeunes agenda yiga hirya no hino kaba yayitsinda rwose birababaje teye n'agahinda hanyuma rero byagenda bitenga ku gahinda kaveho byabyishimo bigaruke ibyishimo nyine byaturika ku miyoborere myiza no kureberera ikipe ikibura n'ikisabwa ubundi ikipe yacu igasubira ku murongo yahoranye urumva ibiganiro uri kumva hano bahereye muri za mirongo ingahe barebareyo kugeza iyi saha ariko ntabwo ariko bari kuyibona ubu ngubu byanatuma benshi banayivaho yego ntibayivaho ku mutima ibihari ariko ku maso kuyireba ugasanga nta sitamina irimo mu kwezi gutaha rero ni amatora hari nk'umuntu ubona wakorera mu ngata Jean Fidèle cyangwa uwo wavuga ati uyu muntu aje cyangwa agarutse iyi Rayon yacu yasubira ku murongo ikongera kuba yareye ijyana itsinda amakipe bivuge ngo federasiyo buriya niyo ibireberera abafana cyane niyo ishobora kutureberera nayo ikareba icyo abafana bakunda ntabwo njyewe umufana umwe cyangwa abafana babiri ari twe twashyiraho umuyobozi nayakiye nabi byambabaje kuba wari ufite perezida kandi akora ibyo ashoboye mu mbaraga ze byambabaje cyane ariko se abantu benshi bamutema ijugujugu bavuga ati nibyo ndazanye ofisi n'ibiki ariko ikipe agerageza no kuyishyira ku murongo mu bijyanye na administrative ariko rezilita zaranze we kuri urwo ruhande ubundi wariye ni perezida wabona gute bibaho amakipe ari igikipe ijya mu bihe bibi rezilita zikabura murabizi ibihe nk'ibi Barcelona nayo bibayemo Real Madrid yayo bibayemo ariko nawe ugeze avuga ngo perezida ni ikibazo cyangwa uyu ni ikibazo ibintu bibaho ni ibintu bisanzwe bibaho hari igihe rezilita zanga cyangwa zigakunda hanyuma rero ubu harakurikiraho iki wenda kubareyo mazina bavugwa nuko bimeze ni nkande wakifuza ko yaramutswe ikipe kuko amatora ni mu kwezi gutaha kwa cumi njyewe nta muntu umwe uwo nifuza ni uwashyira Rayon Sport ku murongo imiyoborere ikaba myiza ikipe igakomera uwo ari we wese waza akayishyira ku murongo nyine akinanwa icyo ndeba ni Rayon Sport ntabwo ndeba umuntu hanyuma rero kugeza ubu ngubu wenda shampiyona itangiye ni match ebyiri amanota abiri kuri atandatu kunganya kwinshi match ikurikira ni agasogi 21 ikipe iri mu zibagora iyi shampiyona yo wabonye yaratangiye gute abakinnyi mwaguze bo bameze bate ikipe yabo muri rusange mu bijyanye n'abakinnyi bo urabona ihagaze shampiyona yatangiye nabi kunganya match ebyiri
n'ikipe ntoya ubyaje no gutangira kora ko zira kipu nizo twagakuye hamanota ye ni kipe nkuru ukavuga kuti ye namukura apeli nzayikoraho rimwe cyangwa ariko uburi zira ntoya za gasogi amagaju zazo twagukura hamanota uyu yako utakaje amanota ku kipe nkiriya ibaragahinda ariko nyine urabyakira nk'umu sportif ntabwo twabyakiriye neza kuko uriya mu perezida yatubereye umu perezida mwiza mu gihe yarariho kuko urebye Rayon Sports mbere yuko aza wabonaga imeze nkiri mu buzima budasobanutse ariko uko byari bimeze ubu ngubu hari ahantu yayikuye hari naho yarayigejeje mu gihe kiwe yatuyoboye neza yatuyoboye neza afata Rayon Sports ayishyira ku murongo twajyaga duhura n'ibibazo by'amarekiritoma y'abakinnyi tugahura n'ibibazo by'imishahara y'abakinnyi abakinnyi bakajyana ubuyobozi mu birego bitewe n'imishahara bataboneye igihe n'ibirarane by'amarekiritoma ariko kuva haziye byabaye nk'ibigabanuka muri makenya uko byari bimeze uko twakamushimiye ibikorwa byiza yakoze mu gihe kiwe ariko gusa ubundi Rayon Sports siko yari imenyerewe nubwo habagamwe ibibazo Rayon Sports yabaga ari ikipe ikanganye washoboraga kuba uvuga ati tugiye guhura na Rayon Sports irimo umukinnyi nka Bogota Alabama nka Gasirye nk'umukinnyi nka Diarra ariko mu gihe kiwe nubwo Rayon Sports yabaye nkuyishyira ku murongo nta mukinnyi ukanganye Lietad yigeze atuzanira muri Rayon Sports nicyo kintu ubona tabashije kunoza inenge z'abamubonanye ku buyobozi bwe muri imyaka ine na manda yagombaga kurangira mu kwezi gutaha ni ibicyo ubona byamwangiye cyangwa se ibitarakunze ibintu bitarakunze rero urabona Rayon Sports ubundi ni ikipe y'ibikombe tuba tumenyerewe gutwara igikombe umwaka umwe wacamwe ariko mu wundi nabura tukavuga ngo igikombe turagitwara none urebe imyaka ishize yose tudafite igikombe cya shampiyona muri makenya rero ibyo yakoze ni byiza nibyo gushimirwa ariko igihe cyari kinageze kugira ngo nabura hajyeho undi mu perezida uduha ibikombe utuzana n'undi mukinnyi umukinnyi w'igikura nk'uwo mukinnyi uzajya uzahura na diverisere akavuga ati karabaye tufite umukinnyi arimo umukinnyi muri siporo umeze nabi ariko ubu ngubu tuvugana abakinnyi muri siporo n'abasanzwe nta mukinnyi udasanzwe rwose uri muri siporo dufite n'abakinnyi basanzwe nk'aba muri gasogi kandi Rayon Sports yabaga ari ikipe y'igihangange uko muje ku muperezida mushyashya nkawe urebye abafana bo muri Rayon urebye abayobozi wenda baba bavugwa n'abameze bate wakifuza kubona nde ari undi ugizwe perezida rero jyewe ubundi nubwo tuvuga ngo ikipe ngo ni yaba Rayon ariko numva ikipe ubwo yakabaye iy'umunyamafaranga y'umunyamafaranga ikipe igahabwa umuntu ufite amafaranga cyangwa se igashyirwa ku isoko abantu bagashuramo imigabane ikipe ntiyiba umuntu umwe ku giti cye ahubwo ikipe ikaba iy'abantu bafite ubushobozi bafite imbaraga ku buryo bayubaka ku rwego nk'urwa Simba nk'urwa Yanga nyine tukaba ari nk'ikipe ikomeye cyane kuvuga ngo ubwegure bwa Perezida Jean Fidèle nabwakiriye neza kubera yuko burya umuntu w'umugabo hari ibyo aba agomba gukora ibisigaye akabiharira abandi nabo bakamukorera mu ngata hanyuma uvuze ko aryakiriye neza nago yatewe imijugujugu cyane kuri manda cyangwa ku buyobozi bwe we wari uri hehe wabonaga arushoboye hari abavuga ati nibyo wenda ikipe yasize ku murongo mu bijyanye n'imiyoborere wenda ayo madeni agerageza kuyishyuramo ariko rezilite mu kibuga zarabuze abandi bo ntibategere kuvuga ngo nagende baramutwoherereje umutsindirano we wari uhagaze w'ubundi kuri Jean Fidèle ubundi mbere yo kujya ngo mbaze wampagaze banze umenye uwo ndiwe njyewe ndi umureyo no mu maraso nta n'indi kipe nigeze nkunda uretse Rayon Sports naravutse nisanga ndi umureyo n'ikimenyimenyi izina ryanjye rya kabiri Theodate rituruka ku mukinnyi wakinnye Rayon Sports ni se wabo wa Gakwayo Olivier aho niho rituruka wumve ko umubyeyi wanjye yari inyise kubera ko nayo yayikundaga ikiriho rero kumbwira ngo imijugujugu iki njyewe ntabwo narwanya ubuyobozi bwa ekipe buri muntu wese ufite urukundo rwa Rayon araza agashyiraho umusanzu
musanzu we rero yarawutweretse mu bushobozi bwe yari afite mu bumenyi bwe yari afite umusanzu we twarawubonye mu myaka inayoboye yaduhaye igikombe cy'amahoro aduha Super Cup ikintu tutabonye ni champion bivuge ngo rero mu bushobozi bwe yari afite n'ubumenyi bwe yaragerageje nta mpamvu rero kujya kumubreminga ngo baramutuzaniye kuko ibyo yakoze n'abandi bazaza bakora ibindi manda ni mu kwezi gutaha yari kubirangiza mu kwa cumi ubu ngubu urumva hari izina wenda cyangwa se mu bantu babaye muri reyo cyangwa se abahari kuko wenda ndumva yimazemo n'iminsi umuntu wayivukiyemo byanze bikunze hari amakuru waba ufite hari izina ubona wenda baza bakamukorera mu ngata nawe agashyiraho umusanzu we hari ababa bavuga benshi ngo azagaruke bamuvunyi ngo bagacinya havugwa byinshi hari umuntu ubona waza agasimbura Jean Fidèle wenda ikipe akayisubiza igitinyiro nk'uko benshi bavuga yuko ngo yagitakaye nk'uko bisanzwe muri Rayon Sport ntabwo igibura ibisubizo ibisubizo biba bihora bihari muri Rayon Sport kandi hahora hari n'abanyamuryango biteguye kuba bayifasha igihe yaba igize ibibazo nubaka akanya tuvugana ntekereza yuko ubu muri mu kuvuga ngo yeguye ubu hari abamaze gufata ibisubizo hari abamaze gufata inshingano nubwo mutababona ubu barahari Rayon Sport ntabwo igibura abantu bazana ibisubizo gusa abayobozi barahari kandi nta nubwo ari ngombwa ngo tujye gushakisha undi dufite abahoze bayoboye ari muvunyi yaza akayobora kandi ikipe ikaba neza ari gacinya yaza akayobora kandi ikipe ikaba neza yewe ariko mujya muvuga abo ngabo mukibagirwa ko n'abaruhanyambuga bagihari n'abarumongi baracyahari abarebo barahari kandi bakunda ikipe yabo hanyuma se wenda tunasoza ishampiyona ntabwo yatangiye neza amanota 2 muri 6 kunganya match 2 wenda ubu ngubu mwari gukina muri weekend ikirarane cya peri kimuriwe mu kwezi gutaha mufite gasogi ikipe ikunze kubagora champion yewe wabonye ikipe yaratangiye gute abakinnyi ubura babona gute ikizere kirare ko ya myaka isaga 5 ishize uyu mwaka none igikombe cyazongera kigataha muri reyo arya 2013 championa Rayon Sport yatangiye gute niyo yatwaye igikombe icyo rero yaba wakimenyaga nakubwiye ngo Rayon Sport igira ibisubizo impande zose erega abakinnyi bari mu Rwanda bose bari kuri kalibre imwe ni bamwe ahubwo management niyibura urumva kandi urabona nihazamo abantu bazi iby'umupira cyane kurenza Jean Fidèle bazagira icyo bakora Jean Fidèle ni umuyobozi mwiza kuko we ibintu bigendanye na management ibyo rwose nta umuvewe n'ubundi buriya ajya kugira abantu iruhande rwe bamufasha we akigumiramo management ya ekipe byari kuba byiza kurushaho ubona icyamugoye ari uko yakoze wenyine igihe kinini yakoze wenyine ibyo nabyo tunabimenye buriya ntitujya gushaka umusaruro tujye tubanza turebe se uwo twatumye umusaruro twawumutumye twamuhaye iki ikigaragara ntago yari afite abantu bashobora kumufasha bihagije